Umusore witwa Ngirente wari umaze imyaka 5 akodesha inzu yo kubamo aho bita ku Kamashinge, umunsi umwe yabonye inzu nziza igurishwa ku giciro cyiza cyane, arayanga kuko ngo hari ibintu bike byari bitaruzura neza. Aravuga ati oya, yenda ashaka kwiyubakira inzu nziza ijana. Hashize imyaka 2 yanze iguzwe n'umuntu umwe waje kuyizuriza uko byifuza, ayishyiramo amakaro meza, amarangi meza ndetse na porutaye nziza. Uyu munsi Ngirente ayinyuraho akavuga ati bahungu mwe, urabona ukuntu iyo nzu yabaye convention, iyo nyigurira none ya mafaranga nanayamaze ntabonyemo iyuzuye nifuzaga. Nshuti zanjye, rimwe na rimwe amahirwe meza aza yishe mu bintu abantu benshi batareba neza. Uyu munsi ngiye kukwereka inzu nziza ishobora kuba amahirwe warutegereje iminsi. Abantu benshi babona inzu nk'iyo bakibwira ko ituzuye, ariko abanyabwenge bo bayibona nk'amahirwe. Muraho neza abakunzi ba Fortran 2050, nishimiye kongera kubana namwe. Uyu munsi nabazaniye inzu nziza cyane iri mu mujyi wa Muhanga, ahantu heza kandi hifuzwa guturwamo. Ikintu cyiza kurushaho ni uko iyi nzu igurishwa kuri miliyoni 23 gusa, kandi hari impamvu nyinshi zituma mbona ari imwe mu byiza biri ku isoko muri iki gihe. Kurikira tuyisure, ntusigare mu nzira, tugeraneyo uze gufata icyemezo ku musozo uzanshimiranye. Iyi nzu iherereye mu karere ka Muhanga, umurenge wa Nyamabuye, akagari ka Gitarama, umudugudu wa Nyarutovu. Abatuye Muhanga bazi neza ko aka gace ari keza cyane. Hari ibikorwa remezo byinshi by'ingenzi. Ni hafi y'ibiro by'umurenge wa Nyamabuye, wubatse neza cyane ku buryo bugezweho, hafi y'isoko, hafi y'insengero, hafi y'amavuriro, hafi y'amashuri, garidiyene, pirimeri, segonderi, yewe na kaminuza, kandi mu byiciro byose hakurikijwe ubushobozi bwa buri muturage. Ni ahantu hatuje kandi hatekanye, ni ahantu haterereye kandi hazengurutswe n'andi mazu yiyubashye. Ni ahantu hagenda harushaho gutera imbere ku imyaka ishyira indi igataha. Iyo ugura umutungo ahantu nk'aha, uba ugura n'ejo hazaza. Reka tubereke inzu nyizi. Iyi nzu ifite ibyumba 4 bigari, salo nziza kandi yagutse, saramanje. Iyo yinjiyemo uhita ubona ko yubakishije ibikoresho biramba. Ikingishije inzugi nziza imbere mu byumba byose ndetse n'inyuma. Ifite parafo ya rangete mu byumba byose, ibi bituma isa neza kandi ikagira ubwiza buhebuje. Ingano y'ibyumba byayo ituma yakira neza umuryango mugari. Ni inzu ushobora guturamo imyaka myinshi utagize ikibazo cy'umwanya. Hari abantu bashobora kuvuga bati ariko se itaruzura neza. Navuga nti aha niho amahirwe ari. Kuki? Iyo uguze inzu yamaze kuzuzwa neza, uba wemeye amahitamo yakozwe n'undi muntu. Ariko iyo uguze inzu nk'iyi, uhitamo amakaro ushaka, uhitamo amarangi ushaka, uhitamo style ya dushe na toilette ushaka, uhitamo kuyuzuza bijyanye n'inzozi zawe. Ikindi tutakwirengagiza, inzu tuzi igurishwa nka cyamunara. Muri make, ntugura inzu y'undi muntu, wubaka inzu yawe bwite uko uyitekereza. Nta muntu ushobora kumenya uburyohe bwawe kurusha. Ibi rero si ikibazo, ni amahirwe yo gushyiraho ikiganza cyawe. Reka tubitekereze neza. Kuri miliyoni 23 gusa urabona inzu nziza iri mu mujyi wa Muhanga, hafi y'umurenge wa Nyamabuye, hafi ya kaburimbo nkuru igana i Kigali. Ifite ibyumba 4, salo na saramanje, inzugi nziza zikingishije, parafo ya rangete, andi hose yamaze gushyirwamo, sima y'igiheri yashyizwemo, hateganijwe ndetse n'aho dushe ebyiri na toilette by'imbere bizaza. Mu yandi magambo, imirimo ikomeye kuri iyi nzu yararangiye. Hasigaye gusa kuyirangiza ukurikije uko umutima wawe ushaka. Nshuti yanjye, hari ibintu bibiri bakunze kwicuza. Icya mbere, amahirwe batigeze babona. Icya kabiri, amahirwe babonye ariko ntibayafate. Iyi nzu ntabwo ari inkuta gusa, ni intangiriro y'ubuzima bushya, n'umutekano w'umuryango, ni umutungo ushobora kuzamuka mu gaciro. Ni amahirwe
yo kugira igipangu cyawe bwite mu mujyi wa Muhanga. Niba iyi nzu igushimishije, hamagara cyangwa utwandikire kuri WhatsApp kuri nimero ubona kuri sikirini yawe hakiri kare, kuko amahirwe meza ntategereza igihe kirekire. Niba iyi video hari icyo igufashije, kora like, comment, share, subscribe kuri Fortran 2050. Tangira kare, tekereza kure, shora mu butaka n'amazu. Ciao ciao.